Tubahaye ikaze ku mwanya w'iteganyagihe mutegurirwa na Meteo Rwanda, mugiye kurigezwaho na Alphonsine Musanganire. Dukomeje kugira ibihe by'izuba ryiganje, ibi bikaba biterwa n'uko mu karere duherereyemo dufite ikirere kirimo kurangwa ahanini n'ubutsikamire bw'umwuka bwiyongera, ndetse n'imiyaga, isangano ry'imiyaga naryo rikaba rigabanuka. Kuri uyu munsi rero, ikirere cy'u Rwanda cyaranzwe muri rusange n'izuba ryari ryiganje, cyane cyane mu bice by'intara y'Iburasirazuba ndetse no mu bice by'amayaga. Ejo ku itariki ya 29 Nyakanga 2025, turateganya ko igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya dogere Celsius 8 ndetse na dogere Celsius 16 ku masaha ya mbere ya saa sita. Akarere ka Nyabihu niko karere kazaba gakonje ugereranyije n'utundi turere tw'igihugu, akaba ari naho hazapimirwa izi dogere Celsius 8. Nta mvura duteganya ku masaha ya mbere ya saa sita. Turateganya yuko n'ubundi ibicu bizaba ari bike mu turere dutandukanye tw'igihugu, ariko mu ntara y'Iburasirazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali ho hakazagaragara n'izuba ugereranyije no mu bindi bice by'igihugu. Turateganya kandi ko ku masaha yo ku gicamunsi izuba riziganza, ndetse rikiganza cyane cyane n'ubundi mu ntara y'Iburasirazuba, nk'uko twari tumaze kubibabwira, no mu mujyi wa Kigali. Igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri dogere Celsius 30 mu karere ka Nyagatare, igihe ahandi hasigaye mu gihugu igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya dogere Celsius 22 ndetse na dogere Celsius 29. Umuyaga uteganijwe ni umuyaga uringaniye ufite umuvuduko uri hagati ya metero 3 n'6 ku isegonda. Uyu muyaga rero uzaturuka mu burasirazuba ugana mu ntara y'Amajyaruguru ndetse no mu ntara y'Iburengerazuba. Ikirere giteganijwe mu minsi 5 iri imbere, guhera ku munsi w'ejo kugera ku itariki ya 1, hateganijwe yuko n'ubundi tuzakomeza kugira ibihe by'izuba bizaba byiganje. Imiyaga iteganijwe izaturuka cyane cyane mu nyanja y'Abahinde igana mu bindi bice bya Afurika. Iyi miyaga rero ikazaba ikonje ku buryo tudashobora kugira ubuhere bw'umwuka uhagije byatanga imvura. Dusoze tubabwira yuko izuba rizarasa saa 12:02 za mu gitondo, rirenge saa 12:11 z'umugoroba. Mwakoze gukurikira iteganyagihe, tubarakira iryo ku munsi w'ejo, mugire umugoroba mwiza.